y'abantu batangiye kwikanga ibiriho ngo iwanjye hatuye abarozi abarokore batangiye kwikanga injangwe n'ibikeri byatanye injangwe zaboroga ukavuza induru ngo ngabo baje intambara zakuvuka imana iracyagufite wowe hagiye ndimo ndatangara twakijwe tujya gusenya ibigirwamana none abadayimoni n'injangwe isigaye ivuga je mundi hari wambwiye ngo ninze ngo musengere ngo inyenzi zamuteye inyenzi batera umuti zigapfa tugishyira kandi imbere mwajugonyaga amaheme mwirukana ariko birabananiye gukorera imana biranze ntago wakora imirimo y'imana utazi uyikorera ntago bishoboka hari igihe abantu bavuga ngo gukora niyo mpamvu iyo byatangiye kwitirirwa ibya mushumba n'ibyanjye ntabwo gukora imana byemera urabanza ukabanza kumenya imbaraga n'uguhamagaye gukora ninde kuko ntiwakorera umuntu utaramenya birasaba ko ubanza ukamumenya kandi ukamenya imbaraga zo ukamenya n'ijwi aguhamagarishije n'icyo ugomba gukora ige gukorera imana ntacyo tubereho kindi sibyo umurimo w'imana y'abantu bakubwiye ngo viza urishima uzajya mu mahanga kugira gute mama agiye kuraguza bahamagara umupfumu ijwi ry'umupfumu nawe ahamagara umurozi ijwi riyumvikana kuko iyo uri muri Kristo Yesu niho ritamenyekana ahamagara uwitwa Gerardi aramuhamagara aramubwira ati wowe umwana wanjye ahamagara uwitwa Victor aramubwira ati wowe umwana wanjye ahamagara undi mukobwa yari yarapfuye witwa Ganyesa aravuga ngo reka mpamagara umuzimu we mukumvishe aramuhamagara aza avuga nkaryajwe ahamagara uwitwa Celestin yabaga i Bujumbura aramuhamagara yumva ijwi ryiwe mama araryumva nibyo twabanaga genyine arangije aravugira ngo abana byaye nabo ngabo mama aravuga ngo ya hari undi mwana witwa Viateur ingira aravuga ngo ya wa mukecuru uragira ngo undiganye amafaranga yanjye aravuga ngo reka ngerageze ndebe arakayakaya aravuga ngo reka mpamagara umuzimu wiwe ndebe aravuga ngo wa mukecuru uyu mwana witwa Ngamije ntawe wabyaye nta n'uwugira dutangira ibintu bidasaba ine bitagira ishusho ariko bikazarangira dukorera imana bigira ishusho hari amagambo imana yajya mbwira ntagira n'umwenda wo kwambara ariko imana ikagenda isukuma ibyo yavuze imana ibanza gutunganya umuntu w'imbere uw'inyuma ikagenda imuhindura bukeye bukeya ariko kubera uw'imbere yamaze kwizera imirimo y'imana gukorera imana hari abantu batangiye kugenda bareke gukorera imana ibyaha bikagenda byinjira usanga abantu bavuga ngo imirimo ngo yabaye myinshi ngo ku wa mbere ngo urumva ngo tuva mu kazi tunaniwe ngo no ku wa gatandatu ariko imana niyo mwahaye ibintu bituzuye hari ibintu ugomba kubanza gukora niba bosi yubahwa ushaka akazi wiga ngo ushaka akazi cyangwa ukajya gushaka akazi mu kiro mu rugo rw'umuntu ita no ku murimo w'imana ntabwo imana ariyo duha ibintu bidafite agaciro ngo nabuze umwanya ngo ku wa mbere n'akazi ngo kugeza ku cyumweru none bizagenda bite kandi waryama nijoro mana yaremye ijuru n'isi ndagusaba visa ndagusaba imodoka ndagusaba ikibanza ubu bisaba nta kantu na kamwe muhuriyeho ari icyacumura kirye amaturo ntuzi kuyatanga ntuzi gufasha umukene kwa muganga ntuzi gusura umurwayi uwambaye ubusa muraturanye garderobe na mamare yuzuye imyenda none imana yaguhamagariye ubu wicaye ugowe ngo ubitekeze koranarize wumve imana yaguhamagariye wese umva ariyo yaguhamagaye none simba araguhamagaye umwanya uyiha ungana iki n'uwuha abandi ubundi kuba uriho imana biyimariye iki ubundi se upfuye byayihombye iki kindi ndashaka kukubaza urashaka umugore mwiza wo kubaka neza wayikoreye iki byatuma iguhemba neza iraguhemba neza uri umuhungu wayo se uri umukobwa wayo se izo akarimo kawe se abantu baricaye bihinduye bamasekini birirwa basaba imana gusa wewe wayikoreye iki byibura wewe wayikoreye iki igihugu cyiza kiradutegereje mu ijuru kizicarwamo n'abatowe na Yesu za kubwanditswe na Yohana haranditswe ngo nkwiriye gukora imirimo mufate bibiliya zanyu ndebe ko muzifite muzizamure ndebe nkwiriye gukora imirimo musubize yowantumye hakiri ku manywa bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora imana nidufashe
Tubanze dushimire Yesu. Hasi hari umurongo uvuga ngo wa gatanu. Nkiri mwisi ndi umucyo w'isi. Tumushimire Yesu kubw'iby'imbaraga yakoze ku buzima bwawe. Reka tumukomere amashyi kuko ineza n'urukundo bye. Rekura amaboko yawe iby'imbaraga yakoze. Kurya ugahaga n'iby'imbaraga yakoze. Kuba wambaye gutyo n'iby'imbaraga yakoze. Kuba rangura wiki iriho n'iby'imbaraga yakoze. Kuba wishyura ideni ry'inzu n'iby'imbaraga yakoze. Uyishimira nayishimire ku by'imbaraga yakoze. Ayibwire ngo warahabaye n'iby'imbaraga wakoze. Ishimwe ry'Uwiteka nirihimbazwe. Dushimiye Imana ikora ibirenze ibyo twibwira. Kandi muri uyu mugoroba ineza y'Imana nishimwe mu izina rya Yesu. Amen. Rekura ijwi ryawe. Amen. Nta bunebwe dukeneye hano. Iki gitare gitangiye uyu munsi, bagikinguye uyu munsi, kandi irangurura imeze neza. Korali yavuye ni Nyakabungo, nagira ngo nirindi torero hari wenda bahinduye izina mperuka ariko bitwa. Turashimira Imana aya mavuta ari hano. Abakristo twese, nari ndimubwira mushumo rwa ntiyakomeza bikarangira, ariko twebwe twese turi hano kubw'ishimwe ry'Imana, turi hano kubw'umugambi w'Imana. Dushimira n'abadutumiye n'abayobozi badutumiye. Imana yacu nihimbazwe. Imana yacu nihimbazwe. Dushimiye muri uyu mugoroba intego bateguye ni imirimo itangaje. Ubwawe uri imirimo y'Imana, uri imirimo y'Imana. Dawidi yavuze ngo naremwe mu buryo butangaje. Dusomye imirimo y'Imana hano, niko yavuze ngo nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa. Kubera impamvu imwe, aravuga ngo bugiye kwira, ni igihe umuntu atakibasha gukora. Kwira bijya bishoboka ko bwakwiriraho wenyine. Turaganira imirimo y'Imana, Imana igiye gukora muri twebwe. Kwira bwakwira wenyine, kandi bushobora kwira wenyine iwanjye bwakeye, iwawe bwakwira. Hari abantu bari mu mwijima w'ubwire, kandi uyu munsi wa none wowe ukaba habona. Ntabwo abantu bagira ubwire bungana, ariko wowe bwakwira. Hari igihe bwigeze bwabaho, abantu bose batangazwa mu gitondo bavuga ngo ntabwo muri buve mu rugo, kandi ibyo gihe bwari ubwire ku buzima bwawe, no mu rugo rwawe ntiwahavaga, bwari ubwire. Hari igihe ubwire bikaba ngombwa ko warwara indwara, abandi barimo babyina umudihungana gutya, wowe ukageza ashika ukamanika amaguru. Hari igihe bwira bikaba ngombwa ko ubuzima bwe buba mu mwijima, ariko Yohani arimo ahishirirwa Yesu, arimo avuga, Yesu aravuga ngo nkwiriye gukora imirimo, ntabwo ari umurimo. Y'uwantumye hakiri ku manywa, kuko ndabizi neza imbere yanjye hashobora kuba ubwire bugatuma ntakora imirimo y'Imana. Imana idufashe. Turi hano kuko turi impamvu. Iyo umuntu akora imirimo abanza gusobanukirwa n'uwayikorera. Ntabwo wakora imirimo y'Imana utazi uwayikorera, ntabwo bishoboka. Hari igihe abantu bavuga ngo gukora, niyo mpamvu iyo byatangiye kwitirirwa ibya mushumba n'ibyanjye, ntabwo gukora Imana byemera. Urabanza ukabanza kumenya imbaraga n'uguhamagaye gukora ninde, kuko ntiwakorera umuntu utaramenya. Birasaba ko ubanza ukamumenya, kandi ukamenya imbaraga ze, ukamenya n'ijwi aguhamagarishije n'icyo ugomba gukora. Mose Imana imuhamagara, yamuhamagaye amagambo atatu. Yaramubwiye, ntabwo ikibazo cyari igihuru, ikibazo cyari ijwi rimuhamagara. Riramubwira ngo ngwino unkorere. Ngo ukorere iki? Ndagira nkurira Abisirayeli mu Egiputa. Bizagenda bite? Ibihamya, Imana imuha ibihamya. Ni ngombwa ko wumva ijwi ry'uguhamagaye. Ni ngombwa kumenya icyo guhamagara. Ni ngombwa kugenda n'ibihamya by'uwaho guhamagaye. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Ni ngombwa kumenya ibihamya by'uguhamagaye. Gukorera Imana ntabwo ari imirimo ikomeye, ariko Yesu yavuze ko nkora ari kuruhije. Imana yaguhamagariye ibintu bikomeye. Turaza kuganira twihuta, niyo mpamvu kubera amasaha. Ariko ndagira ngo mbaza nkubwire mwemwe mwicaye aha ngaha, turi impamvu Imana yatumye Imana iduhamagara kugira ngo tuze tuyikorere. Imana ishimwe. Pawulo yandikiye Abefeso, yanditse amagambo akomeye cyane. Yaravuze ibice bibiri by'aho by'Abefeso. Aravuga ngo kuko turi abo yaremye mushumba mugabo, turi abo yaremye twebwe. Umva, nta bintu twirirwa dutekereza ku bandi bantu. Aravuga ngo kuko turi abo yaremye twebwe, ituremeye imirimo myiza, ariko yose ikorerwa muri Kristo Yesu urangurura. Ngo iyi Imana yiteguriye kuva ryari? Kuva kera. Nta mpamvu bagomba kutubaza impamvu tuyikorera. Nuko turi ikiremwa cyaremwe kugira ngo dukorere Imana. Dukorera Imana. Mama
Mama kiriho agiye kuraguza. Ajya kuraguza ku mupfumu witwa Kinyagiro. Twagiraga abana batanu. Nije bucura wiwa. Byabaye ngombwa kuraguza kubera impamvu. Hari umugurozi wajyaga roga bukuru wanjye bikaba ngombwa kwemera abo musaza reka mbyite gutya atari gusa kwa kuntu umuntu aturubura ari umucuruzi ukabona yataye ubundi buryo abakecuru bararaguzaga icyo gihe wenda sinzi n'ubu bigihari turimo turashaka kubona amagambo tuza kwegereza ahantu ushaka kwinjira mama agiye kuraguza bahamagara umupfumu ijwi rya mupfumu nawe ahamagara umurozi ijwi riyumvikana koko iyo uri muri Kristo Yesu niho ritamenyekana ahamagara witwa Gerald aramuhamagara aramubwira ati wone umwana wanjye ahamagara witwa Victor aramubwira ati wone umwana wanjye ahamagara undi mukobwa yari yarapfuye witwa Ganyesa aravuga ngo reka mpamagara umuzimu we mukumvishe aramuhamagara aza avuga nkaryajwe ahamagara witwa Celestin yabaga i Bujumbura aramuhamagara yumva ijwi ryiwe mama araryumva nijye twabanaga genyine arangije aravuga ngo abana wa yaye nabo ngaho mama aravuga ngo ya hari undi mwana witwa Viateur ngira aravuga ngo ya wa mukecuru uragira ngo ndiganye amafaranga yanjye aravuga ngo reka ngerageze ndebe arakayakaya aravuga ngo reka mpamagara umuzimu wiwe ndebe aravuga ngo wa mukecuru uyu mwana witwa Ngamije ntawe wabyaye nta nuwugira kumbe yirengagije ko iyo dukijijwe Imana idukura mu gitabo kimwe ikatujyana ahandi hantu yiteguriye kuva kera tera haleluya b'Imana yahamagaye Ya mambi isi ya barozi takufata. Isi yungi jimi takufata. Bara roga vikana nilana. Bagatega vikana nilana. Bukacha mujito ondo umba hari imbaraga zikome. Suko mjawa na niye. Ni imana ya guha magari iku imura. Iku jana kuyikore la imani shibu. Abi imana ya magari mwikome na machi. Komeri imana machi. Komeri imana machi. Imana ya butzindi shirishi. Yeremiya Imana imuhamagara rimwe kane kiravuze ngo hari ikintu cyatumye nguhamagara ntungisha impaka hari abantu bo mu rusengero ariko bakaba bagitera impaka yamubwira ngo Yeremiya nakumenye utaravuka ntabwo muririmbye uyu munsi Imana yari izi ko muzaba baririmbye niyo mpamvu utarwanira igishuba kwicara hariya Imana izi ko barera Imana yamubwira ngo nakumenye kera utaravuka nta wica impamvu y'Imana bakubite badihe baroge bashike barwanye bakora inama iravuga ngo izo sinzaba zirimo jyewe icyo naguhamagare nicyo ushaka kuzagukoresha Imana iguhamagara nta muntu bari bari kumwe jyewe nakijwe muri 90 urumva ko yakijwe muri 80 ntabwo twabanaga ntitwa turi Imana ifite impamvu yaguhamagaye n'impamvu yampamagaye nonyine mbabwire ngo ntabwo twa impamvu y'Imana nta uyica wewe nyine uzi impamvu Imana yaguhamagaye irabwira ngo nakumenye ntarakurema ndangije ngushyira mu nda ya nyoko ku bushake bwanjye ngejeje miyondo ndayeza ndangije nguhagararaho Imana iguhagararaho mpaka imigambi y'abantu iraceceka iyi Imana irasohora imbaraga zo kubyara ziravuka Imana yabwiye ngo ndakweza ariko ngushiriraho kuzankorera kuzabwiriza amahanga kubika kusenya kurandura no kuzatera imbuto w'Imana rihimbazwe tera haleluya Iyo abantu batazi icyo Imana guhamagariye buri gihe bavuga iyo bashaka Yesaya yaravuze ngo ahari bazaterana aravuga ati guterana kwaba ariko nta kibazo uzaba ufite aravuga ngo jye iyo nama ntabwo nzaba nyirimo aravuga ngo ikibazo ubazo uzagukoraniraho wese azagwa ari wowe azize iyo ukorera Imana neza ndababwira ibintu birindwi nihuta vuba vuba mu kanya bituma Imana igira ikintu ivuga ku buzima bwawe Tufite ikibazo nabonye abantu baraye baraye batariyiri ijoro bashyire hejuru turebe uvuga ati gena buraye abaraye bariye noneho turebe bavuga ati Yesu ndagushimiye ko naraye ndiye none se ikibazo kwiye abantu ko kujya gutura hatura abantu bamwe abandi baraye bariye babikuye banza umenye umuntu uri mukorera uwariwe kucyo buri cyo gutura kandi ukabona icyo kurya nuko utura utaramumenya ni imirimo ntabwo ari umurimo
twakijijwe n'imbaraga zikomeza kwizera ariko Imana idushyiraho imirimo twajyaga tubwiriza ubutumwa muri 90 tukabona umwana w'umukobwa aracijijwe ariko kubera impamvu y'uko yabo badacijijwe bakamuraza hanze n'urutoto n'ibindi byadusabye kujya kumuhingira tukadufata amasuka tukajya kumuhingira tugahinga imigende tugahinduka ibiba bikaba ngombwa ko ababyeyi biwe bizera bakavuga ngo nimureke uyu mwana agende ubwo ari hahana twakoraga imirimo ikomeye abantu bazanaga gutura nta mafaranga bagiraga ariko bagiraga ibijumba bagiraga bucyayi bagiraga insenda nibutse ibijumba rimwe umusaza umwe yigeze gutura birangije umwitwa mama kadogeje nyobori butara bigura 35,000 babirwane none we wabuze icyo utura gute imirimo y'Imana irahari uturanye n'umukecuru ntagira amazi ntagira ikibiriti wabuze ikibiriti cya 50 umusura imirimo y'Imana ikagaragara bakabate byibura uyu mukobwa azi Yesu wabuze isabune ya tembo cyangwa gati kisabune ariko imirimo y'Imana ikorerwe muri wowe abayibonye bahimbaza Imana bavuga ngo nari impumyi ariko none ndareba mwige gukorera Imana ntacyo tubereho kindi sibyo umurimo w'Imana iyo abantu bakubwiye ngo viza urishima uzajya mu mahanga kugira gute iga gukorera Imana kari imbaraga zo gukorera Imana Yohani 12:26 kiravuze ngo umuntu nankorera nkurikire ntabwo wakurikira Imana utari muyikorera umuntu nankorera inkurikire aho ndi niho umugaragu wanjye azaba kandi umuntu nankora data azamuha icyubahiro harya abantu bagira icyubahiro ntabwo icyubahiro gita dutangira ibintu bidasabine bitagira ishusho ariko bikazarangira dukorera Imana bigira ishusho hari amagambo Imana yajya mbwira ntagira n'umwenda wo kwambara ariko Imana ikagenda isukuma ibyo yavuze Imana ibanza gutunganya umuntu w'imbere uw'inyuma ikagenda imuhindura buke bukeya ariko kubera uw'imbere yamaze kwizera imirimo y'Imana gukorera Imana gukora ikintu cyatuma imbaraga z'ubwami bw'Imana Imana igira ikivuga kubara 25 ngo hari umugabo wigeze wabaho ariho muri Bibiliya nasanze yarapfuye yitwa Phineas ngo hari abisirayeli bigeze bagira intege nke baragwa ntigukorera Imana barabireka hari abantu batangiye kugenda bareke gukorera Imana ibyo ha bikagenda byinjira Bibiliya avuga ngo icyo gihe abenye abanyedomu ngo bari barabakoje gukorera abisirayeli bari baradutse mu gusambana gukorera Imana ubereshe agaciro Imana byarananiranye maze ngo icyo gihe ngo Imana itegeka Mose aragwa ati teranya abagabo b'abayobozi bose ubamanike ngo Imana irarakara nkurikiraho nshaka kukubwira gukorera Imana byatuma Imana ikuvugaho ibintu bikomeye kuko Imana yivuze ivuga kuri wowe wakongera kuyikorera ukavuga no ku rubyaro rwawe uyu munsi wa none hari imbaraga ziri mu rubyaro rw'abakoreye Imana kubera ko bayikoreye kera niko Dawidi yavuze ngo dore ndashaje sindabona umukiranutsi areswe cyangwa umwana wasabiriza Imana yamubwiraga kera kubera imirimo y'Imana arimo akora turayigarukaho mu kanya ndangize Phineas arageje ngo agiye kubona abona ngo umwisiraheli ngo atitibanye umugore ngo aramutitibanye 25 uzasoma umurongo wa mbere wedugere kwa 13 ngo aramwitegereza ngo maze ngo Phineas ngo mugenda runono buke bukeya buke ngo yari afite icumu rirerire ngo Imana yarahere kwiza abateza mugiga Phineas ngo arangije ngo afata rya cumu umwisiraheli ariko n'umugore w'umunyamahanga arangije ngo afata icumu ngo ari mushita mu mugongo urifatana n'ubutakana wa mugore ngo Imana ivuga ibintu ushatse kukubwira uzasome iravuga ngo mva Mose nari mfite ifuhe ryinshi ry'abisiraheli yuko nzabateza mugiga ariko Phineas ankoreye akantu gashya andwaniye ishaka cy'urwaniye ishaka kugeza ubwo umurimo w'Imana udasuzugurwa ureba inzu y'Imana ukuntu imeze biba ngombwa ko inumubwira ngo nti mu rugo rwawe ntihazabura umutambyi kandi ndagira ngo baze kubwire nzaguha amahoro y'iteka iyo warwaniye Imana ishaka Imana iguha amahoro y'iteka kandi hari ubuzima Imana igusimbutsa bubi abandi bose batazi uko byagenze gukorera Imana bigira ingaruka mu gihe cya none no mu gihe kizaza twageraga urusengero iwacu ahantu bitanakirijwe ahantu biti muzenga nta hari ivumbi wenda hari hasibye kumera gutya ariko niri naryo niryo nari ntarabe umudiyakoni ndangije abadiyakoni barataga bavuga ati ejo tuzaza gukora urusengero kugira ngo twitegure guterana ku cyumweru byabaga ngombwa ko njya kuvoma amazi ahantu mu kabande nkavoma amajerekani ane
nkahisha muri vetiver bamara gutaha nkaba naciyimye yo yibiti yibiti ibiti by'intusi nta shinge twagiraga icyo gihe narangiza nkatera amazi nkakubura nkaconga nkakubura hanze nkakubura umuharu natahaga saa 5 z'ijoro kumwezi badia ko nibazaza bagashaka umuntu wakubuye urusengero bakaheba bakate seninde birayoberana kumbi imana yarampamagaye nakoraga imirimo ya rwihishwa wowe mu rusengero nturirimba ntuprotokola uraza gusukishara ku ntebe gusa ibyo ngo warahamagawe wahamagawe nande kandi bakora imana ntukubura hano ntuzi no hanze uko hasa umukobwa ntibishobo ntibibaho umusore ntaza ngo avuge ati rivumbi byarazamutse bigira hareka nkubita rivumbi ni iki kintu imana yaguhamagariye iyo mirimo nigeze kubaka ritari ko akora iby'ubwubatsi nigeze kubaka ritari wacu hashingirwa umukobwa witwa Jetruda sekana abapasera aje gusezeranya asanga hari ritari hari akameza kirwa kadigadiga kagira gatya aravuga ngo ariko iya ritari yubatswe nande ko nta mafaranga twaye dufite nashatse umuye ndarundi mufundi turara tukubaka tugatera igipande turambika ho hejuru turasimata arangije aje biramutangaza imirimo y'Imana ndimo senga Imana ambwiye ngo ibyo wankorera rwihishwa je sinzabikora rwihishwa ahubwo nzabishyira ku mugaragaro Imana izi kwibuka wowe wakorera Imana bitabiratangaje abantu buri munsi iyo turi mu kazi ka boss usanga abantu bavuga ngo imirimo ngo yabaye myinshi ngo kuwa mbere ngo urumva ngo tuba mu kazi tunaniwe ngo no kuwa gatandatu ariko Imana niyo mwahaye ibintu bituzuye hari ibintu ugomba kubanza gukora niba boss yubahwa ushaka akazi wiga ngo ushaka akazi cyangwa ukajya gushaka akazi mu kiri mu rugo rw'umuntu itano ku murimo w'Imana ntabwo Imana ariyo duha ibintu bidafite agaciro ngo nabuze umwanya ngo kuwa mbere n'akazi ngo yaza ku cyumweru none bizagenda bite kandi waryama ninjoro mana yaremye ijuru n'isi ndagusaba visa ndagusaba imodoka ndagusaba ikibanza ubu bisaba nta kantu na kamwe muhuriyeho ari icyacumura kirye amaturo ntuzi kuyatanga ntuzi gufasha umukene kwa muganga ntuzi gusura umurwayi uhambaye ubusa muraturanye garde robe n'amamare yuzuye imyenda none imana yaguhamagariye ubu wicaye ubwo we ngo bitekeze kuranarize wumve imana yaguhamagariye wese umva ari yaguhamagaye none simba araguhamagaye umwanya uyiha ungana iki n'uwo abandi urashaka umugabo mwiza urashaka umugore mwiza wo kubaka neza wayikore iki byatuma iguhemba neza iraguhemba neza uri umuhungu wayo se uri umukobwa wayo se izo akarimo kawe se izo umukecuru uturanye nawe se byibura yuko ujya kumukubura mu rugo kwavuga ati ntahaguruka n'indushyi reka muhagu reka ngerageze icyo nkora izo nizo bita imbuto z'umwuka korera imana mu mbaraga zidasanzwe hari ubuzima tubamo twumva nibyo nibyo biranejeje nibyo ngibyo ndagira mbaza nkubwire ngo ongera usubire ku mwanya imana igukoresha by'ubutware ndagira mbaza mbabwire kandi bimbabwire niko kuri niyo wambwira ngo mpagarare hariya protocol wambwira ngo nkubure nako sindumva hari ibintu bindambiye kuyikorera mba numva ari ngombwa ko nayikorera mpaka imana ikagira ibintu bikomeye imana ivuga ku buzima bwanjye mu mugambi imana ifite ifite umugambi wo kutugira neza ariko ikeneye abantu bayikorera abatubanjije bose bemeye gushyira ubuzima bwabo mu kaga bashaka kuyikorera kugira ngo imbaraga z'Uwiteka zigaragara ibyakozwe n'intumwa 23:11 ngo abagabo bigeze haruguru gato bigeze bakwiriza ubusa sinzi mba kwari kwisonjesha baravuga ngo twebwe tuzaharya ariko Pawulo amaze gupfa bara abagabo 40 ngo Pawulo agira ubwoba ariko ngo muri uko kugira ubwoba kubera ko bafitanye gahunda yo kuyikora iramubwira ngo Pawulo we humura uko wampamirije Yerusalemu niko ni Roma uzampamya ibyo abagabo biyiriza ubusa no kwica ntacyo bizaba nzakurinda paka icyo naguhamagara kigezweho imbaraga zigukoresha zirahari abantu bita ku magambo bavuze ariko ntibita ku by'Imana yavuganye nabo Imana yavuze ko izakurinda none abantu barahagurutse ngo barimo barandwanya nubwo bakurwanyije ariko izakurinda hari abantu Imana yarinze cyane kandi babizi neza ngo bayikomere amashyi byibura bayibwiye ati Imana turazibutse kukurinda byonyine ise ya papa kukurinda gusa kukurinda gusa kubera impamvu y'umurimo cya kabiri imirimo irazura imirimo ndakubwiye ngira ni mu nkurikire ndangize imirimo irazura ba Kristo imirimo irazura mukore yigeze yapfa bamwita Dorcas dapite byakozwe n'umukende yigeze yapfa arapfa rwose kandi sinzi mba arapfa yabishaka cyangwa atabishaka nta upfa abishaka simbizi ariko ngo barangije bafata ibintu yakoze
babijyana barabimurika baravuga ati ntago byakwemera we wumva ubundi ko buriho imana biyimarike ubundi supfuye byayihombye cyenda shaka kubaza tujye tureka ibintu yewe ngira mu rugo abana batanu uwa gatanu wenda ntahari yarashingiye mutagira ngo ndarapfuye noneho abantu uko bari mu rugo umukuru ni mukuru nyine urumva n'umugabo da si umugabo wubatse n'umusore mukuru nyine iyo ntashe bakumva ndatashe ntibashobora kuryama deja ntarahagera kereka nababwiye ngo ndaza mu masaha atanu nagiye mu murimo w'Imana bahita bazana kamambiri mushumba bakacaho ndi bakankuramo inkweto nkararika gutya bakankanda ibirenge bakashima kamambiri kuva imyaka n'imyaka niko byatojwe n'umwana mu rugo nyine ako konyine ntabwo dupfanye gusoko n'ababyaye ahubwo dupfanye ko kantu bankorera bantunganyiriza imyenda bakantunganyiriza inkweto nkabyuka mu gitondo bambwira ngo urajya mu giterane cya hehe urabwiriza asanga bazi gutunganya imyenda ihanagurwa bakayijyana ariko reka nogire mbabwire ngira umukozi uyu mukozi mbona numva mu gitondo azinduka kubatanga kandi cya kabiri njya kumva nkumva nyine mu gitondo cya kare arimo aroza imodoka nkumva arimo arakoropa nkumva ni umukozi n'umwana mwiza tumwita Kadogura umva aracyari mutoya ariko kubera byonyine niyo muhamagaye niyo nkunda guhamagara akaza akankingura portaye ndashaka kukubwira ngo hari impamvu urukundo rw'iwe rurimo rurinjira niyo ngiye kugenda umwuka arambwira ngo ariko warebye akantu wa Kadogo nkamutera akantu ariko bimba mu mutima kugeza ubwo numva namukura mu bugaragu nkamugira umwana kuko aranyubaha cyane kandi abaturage bakati vrema ugira umukozi mwiza twara abagaragu Yesu ngo ntisi nkibita abagaragu nibwo munkorera ahubwo muri inshuti zanjye Imana igukura ku bugaragu ikaguha ranka ukaba inshuti yayo kubera iki imirimo ukora niyo igutambutsa ikakugeza ibwami gukorera Imana mwarananiwe mfite isoni kuza ku cyumweru mu rusengero iyo usomye bibiliya ni igice rwa igitabo cya kabiri cya Samweli ndimo ndarangiza igice cya karindwi ngo Samweli yandika aya magambo ngo n'umugabo witwa Dawidi munkurikire muraza kuhasomara agiye avuga imirongo myinshi kugira ngo muyandike kubera impamvu y'igihe cyacu Dawidi yageze igihe ngo yitekereza aho Imana yamukuye twese dufitanye Imana yadukuye turahazi ndakubwiye ngo nawe wicaye muri rangurura nawe urahazi ratufite amateka yayo muza aho Imana yabakuye nongere mbabwire hari ibintu reka mvuge mugabo ko tuniba tuziranye cyane ubu mugabo aberetse ifoto y'imyaka 20 mbere y'uko ameze ubu mugabo wagira abantu yibese wagira ngo si wowe jyewe mfite imyenda y'iwanjye nadodesheje muri 2006 nayoboraga ihuye hariya iyo myenda hariho abatayeri beza atari nka bubu bakudoderaga igitambaro batakiriye bakidodaga cyose uko cyakabaye mukagura ifite 40 ikote rifite ibipesu 5 kandi icyo gihe imyenda yarankwiraga iyo nayambaraga yarankwiraga none iyo nyishizemo uyu munsi wa none iba minini none se ko yankwiraga ariho nari nanutse none ikabugize iyo umbonye ugira ngo si jyewe Imana igenda ikora imirimo bukeya nawe uyizanye wabona ko ari ikintu Imana yagukoreye Dawida yibutse iyo mirimo aravuga ngo nibutse aho wankuye Imana ndabyibutse pe ababyibutse nabo baza muri kiganza ndabyibutse Mana nibutse aho wankuye ndahaze aho wakuye umuryango wanjye ndahaze aho wankuye ndahaze ngo yibutse ariko ati niki nagukora rero ngo yiyemeza kubakira Imana urusengero kandi gukura isanduku y'Imana mu ihema ngo biramuryohera arangije abwira Natani ngo Natani we niyumvisemo ishyaka ryo gukorera Imana inzu y'Imana nkayubaka kubaka inzu y'Imana nimwige ku ariko biteye isoni iyo twubaka amazu tuyubaka twenyine nta nkunga ariko twagera mu nzu y'Imana bavuga ko kwitanga ngo dushyire amakaro hano dushyire purafo wenda simbize uko bizagenda tugure mikorofone abadayimoni bagaturuka nabi iwanyu mu gisekuru bakajya bakubwira ngo ariko ibyo ukora ngo nibyo murade ngo ADEPR nayo ngo gusa ADEPR yigeze ihura nawe gukiza ibyaha ahubwo naho dukoreshereza impano dufite itorero ryiza dukoresheza impano zacu zituma Imana itwemera muri itorero ryacu
Dawidi ngo aranezerwa ngo abwire Natani ngo natarabwa ngo kumutima wawe utekereje ubari kukora ngo agiye kugera imbere y'Imana. Imana ibwira Natani iti ngiye kukubwira ibintu bitandatu iyo wagambire gukorera Imana, Imana isohoze wawe. Pano baricaye bihinduye bamasikini ibirwa basaba Imana gusa, we wayikoreye iki? Byibura we wayikoreye iki? Hari umugabo witwa Hezekiya yigeze yakwicara muri Yesani kwa havuga baravuga ati jyewe kunyica byo ndabyemera, ariko reka mbaze ntange na Paul jyewe naragukoreye nawe urabizi mu nzu yawe, inzu yawe nayihesheje agaciro, reba imirimo nusanga ntayirimo nanjye unyice ngo Imana isuzumye imirimo isanga iremeye. Iyo yavuze heza kiremeye ngo ahita abwira Yesaya ngo subirayo mubwire ngo urupfu ndukuyeho nkongera indi myaka yo kubaho. Iyo wongeza imyaka iba ari imyaka yo kuyikorera iki? Kuba uriho biyimara iki? Nasuye umuntu kera, ngaruke kuri Dawidi, mugaruke hano ndangize. Musuye nari nkiri mutoya, musuye nakundaga imyumbati cyane, ndagenda nari nkiri mutoya nigira umubatizo ari unyigisha umubatizo, umugore wateka imyumbati simuvuga mu izina aracyahari, umugore wapfuye ku mugabo arahari ateka imyumbati iratogota ndayumva kandi narayikundaga cyane, akuramo umuriro mu nkono ndawubona ndavuga nti bwana barokore buriya tugiye gusangira tu nanye ndavuga nti komeza unyigisha za zindi za ndirimbo zawo zya niwe wagiraga gaseti wenyine za ndiri na za gaseti zikaraga gutya zituruna aragumya ashyiramo bakuramo umuriro ndavuga nti buriya bagiye gusuka ku nkoko turye biranga birananirana irari ry'umwumbati rirangije nari nkiri umwana mu gakiza arawunyima rwose kana kandi arawunyima ndangije ndavuga nti turirimbe shaka indirimbo ifite ibitero byinshi mu gitabo ni indirimbo 360 narimwe wongera nikomezaho ninyigisha yayindi nagira ngo byibura narambirwa avuga ati zana ibyo buryo wa mugore turye dore burije turayiririmba nanjye ndavuga sintaha tuyirangije ndavuga nti reka dusaba umugisha asabira umugisha nti nanjye reka saba undi nubwo ntari ntabyo narinze aramperekeza ndataha ngeze mu nzira numva ijwi rambwe ngo ariko subirayo ubu ntibayishyize ku mbehe subirayo ndagenda asanga bashyize ku nkoko n'ikirere asohotse asohokana umwumbati ndavuga nti narinje gutira ya kaseti ya Hoziyana imwe irimo rushema by'ukuri nta radiyo nagira ngo ndebe ko byibura yampa umwumbati umwe byibura numvaga ndi umunyagice wiwe kandi nkushaka cyane aramerekeza arayimpa ntiyanawumpa ariko icyo gihe byangumyemo byanze kumvamo nimwige gukorera Imana nunarya ujye umenye uwo mugiye gusangira uwo ari we ntukarye wenyine kuko ejo hawe hazaza hari igihe byakurokora cyangwa bikakwicisha. None abarokora bize kurya bakinze bahuma ibintu byose ni nta kigenda ni agafu nk'ejo nkapfa nkaka kandi ko kwa mupfakazi. Dawidi aravuga ngo namenye aho wankuye mu rugo rw'ubwungeri bw'intama nirwa inyuma nirwa nzerera inyuma y'intama ungira umwungeri wa Isiraheli none ndashaka kugukorera. Imana iravuga ngo ibyo bitekerezo wagize ni byiza ariko ibwira Natani iti ntega amatwi nkubwire icyambere iramubwira ngo nzaguha izina rikomeye nka rimwe mu mazina y'abakomeye. Abakomeye barwanira izina b'ibihugu ariko kubwo wagambire kunkorera nzagukomeza nguha izina abantu bazajya batangarira na bugingo n'ubu Dawidi turamutangarira. Kwibuka gukorera Imana gusabira izina rishya rishya. Cya kabiri iramubwira ngo nzitoranyiriza ahantu nzagushakira ahantu. Icyampa uyu mugoroba Imana ikagutoranyiriza ahantu, ikagutoranyiriza umuntu, ikagutoranyiriza umugabo, ikagutoranyiriza umugore, ikagutoranyiriza iseta, ikagutoranyiriza aho uzatura. Iramubwira ngo nzitoranyiriza ahantu nindangiza mpagushinge kandi hazaba hawe bwite, abanyabyaha ntibazongera kukuburabuza ubwa mbere, nzaguca agahato k'abanyabyaha kuko wagambiriye kunkorera byonyine. Gukorera Imana bituma Imana nta wongera kukuburabuza. Cya gatatu iramubwira ngo nzaguha ihumure impande zose. Guhabwa ihumure ibiteye ubwoba abandi mu gihugu ntibizagutera ubwoba. Nzaguha ihumure, Imana ikumpera ihumure.
kandi Imana iguhumure mu byukora, Imana iguhumure, niguhumure mu rubyaro rwawe, niguhumure mu bana bawe, niguhumure mu rugo rwawe. Nushaka kuyikorera igiteye ubwoba abandi, Imana izavuga ngo nakwica ingabo nyinshi, ariko wowe nzakurokora kuko ngufite mu mugambi. Tugiye gusenga. Nkwiye gukora imirimo y'uwantumye nkiri ku manywa. Iramubwira ngo kandi iminsi yawe yo gusinzira nigera, uzasinzira ariko mu rubyaro rwawe nzakuramo umwana wawe uzankorera. Kandi Dawidi ntabwo yubatse inzu y'Imana ngo yarabitekereje gusa, ngo agire ishyaka ryo kuyikorera, anezezwa n'uko ayikorera. Biba ngombwa ko Imana imuvugaho ibintu bizatuma twakoreye Imana tudafite epfo na ruguru, ariko Imana ikatuvugaho ibintu ukagira ngo ntibizasohora. Namwe mwakoreye Imana muzi ko bitazemera, ntabwo Kigali rikavukire mwese, ariko ukabona birasohoye. Imigambi y'Imana iratangaje. Ugukorera Imana ni byiza, ariko umuntu byavuze aravuga ngo nguye umutima wanjye Imana. Imana ntirebe byinshi byitanze, ntirebe ikibazo cy'ikiri mukora. Imana ntizaduhembera imirimo, ahubwo nkurikira, izaduhembera impamvu yatumye dukora iyo mirimo. Ndarangije. Imana ntizaduhembera imirimo twakoze, ahubwo izabanza irebe impamvu yatumye gutera gukora iyi mirimo, niba ari iyayo cyangwa niba ari icyubahiro ushaka cyangwa niba ari ishimwe ry'abantu. Imana izi gutandukanya ibyo bintu. Umuntu nankorera Data azamuha iki? Icyubahiro, Imana ishimwe. Nkwiye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa. Urashaka ko Imana ikongera imbaraga zo kuyikorera? Haguruka dusenga n'Imana, Imana ikuvugaho ikintu gikomeye. Finiyasi we, nza undwaniye ishyaka, nzagukorera ibintu bitangaje. Mushaka kongerwa imbaraga zo gukorera Imana muri iyi minsi ya none, aho abantu bananiwe. Nahaguruke dusengane Imana. Ndarangije. Avuze ngo n'umuntu ushaka kongerwa imbaraga zo gukorera Imana, uzifite nta kibazo. Sinarinzi icyo mvuze, sinzi icyumvikanye. Hari imirimo myinshi Imana igutegerereje. Icyatumye udapfa ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye. Icyatumye Imana igusiga igihogwe kwagira ngo utunganye ibisigaye bidatunganye. Tito 1:5, Imana iracyakubitse, iracyakurinda ababisha, iracyakubitse ahantu. Iyo abantu batangiye kwikanga ibiriho mu iwanjye hatuye abarozi, abarokore batangiye kwikanga injangwe n'ibikeri byatangiye, injangwe zaboroga ukavuza induru ngo ngabo baje, intambara zakuvuka, Imana iracyagufite wowe. Hagiye ndimo ndatangara, twacijwe tujya gusenya ibigirwamana, none abadayimoni n'injangwe isigaye ivuga. Ejo bundi hari uwambwiye ngo ninze ngo musengere ngo inyenzi zamuteye, inyenzi batera umuti zigapfa tugishyira, kandi imbere mwajugunyaga amaheme mwirukana, ariko birabananiye gukorera Imana. Imana biranze, imbaraga z'Uwiteka ziracyari kumwe n'abantu bayo. Imana ngo ibakoreshe by'ubutwari. Ndakubwira ngo Imana ibakoreshe by'ubutwari. Cya kabiri, ndahamagara umuntu waguye Imana imufiteho umugambi, akavuga ati naraguye ndashaka ko Yesu ambyukiriza kuyikorera. Ejo hawe si heza, ejo hawe ntabwo wahamenya. Niba uhari n'undi muntu utarabatizwa mu mazi menshi, nazamura ikiganza aho ari, dusaba Imana imurokore, imukize imbaraga z'abadayimoni zihagurutse, kugira ngo Imana imugirire neza. Niba hari uwaguye urabizi, gukora ibyaha rwihishwa byarakunaniye kubireka. Ntabwo Imana ari Imana y'abanyabyaha, niko Yohani 9:31 havuga, iravuga ngo ntiyumva umunyabyaha, ariko ukora ibyo gukiranuka mu mahanga yose uramwemera. Urashaka ko Imana iguhagurutsa mu gihe nk'iki, ikakuremamo imbaraga zidasanzwe? Niba waraguye cyangwa utarabatizwa mu mazi menshi, guhita uhunga umwana w'Imana, zamura ikiganza. Reka nanjye nibabwire, ntabwo ari ibintu byo kubabwira ngo barabimenyereye ngo badusengere ngo saba Imana ngo ubwire Imana ngo Mana icyo wandemeye ni ukugukorera, icyo wampamagariye kuza mu nzu y'Imana ikava mu byaha ni ukugukorera. Imana idufashe. Bwira Imana yongere yubake umuhamagaro w'imbaraga kuyikorera. Ubabazwe n'umurimo w'Imana, ubabazwe n'uko abantu bataramenya Yesu, wemere utange ubuzima bwawe kubw'abandi. Bibiliya ngo utange ubugingo bwe cyangwa utange ubuzima bwe azaburokora, ariko unanirwa kubutanga kubwanjye ntazaburokora. Imana igufashe. Nafate mikorofone mushumba, dufatikanye gusenga Imana, tubwire Imana ngo mwami
Ni wowe wenyine nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye. Bwira abadayimoni utyo, ubabwiye ngo mwinkangisha mwa badayimoni mwe. Nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa. Barwayi barahari, saka amasengesho. Abantu ipfubye n'abapfakazi barahari, reba uko bageraho. Kwa muganga n'indushi n'abandi bose barahari. Mu nzu y'Imana dore ko hasaza ari myeyo, zani karo dufateganye umurimo w'Imana. Mu migambi Imana izatugororera, nuko tuzamenya ko twayikoreye kandi imirimo tukayisangaye. Sukubiririmba sukubibwiriza ahubwo nukubiba tukababyo Imana ikadukoresha ibyo duhamagariye Imana ishimwe Imana urakoze turagushimye kubwiye neza n'urukundo rwawe imbabazi zawe nyinshi nizo zituma tudashiraho twarakubonye kandi imbaraga zawe twarazibonye tugushimiye amateraniro wateguye tugushimiye kukangurira abantu bawe kugira ngo bakore twagiye tubona ubwire twagiye tubona umucyo ariko fasha buri muntu wese uri hano kugira ngo gukorere hakiri kumanywa urakoze kubikoze ni mu izina rya Yesu Kristo mbisabyemo amen.